nuko nyine ano munkambi niko babifata uri kumva ariko fashion bya nyabyo nyina nabagiye Rwanda uri kumva subaze bagiye Rwanda numujama wifata akajya mu ruganda bakamwereza umwenda uri kumva bakamubwira amamaze no mwenda mwabitekereje gute kwambara kuri babi ntago mwe mwambaye ya foto ukuntu byagenze ntago tuvano kamera utari wavuga subscribe ingo si babwire bakore iki bakore subscribe Yes tubahaye ikaze abakurikiye Power TV show. Uyu munsi muri kubona umuntu dufite imbere ya screen zanyu. Reka tumuhereze ikaze mubashe kuba mwamumenya ni umustari mu nkambi ya gihembe azwiho ibintu byinshi. Yes munyihanganire ijwi ntago rimeze neza amazi iminsi ndwaye ibigripe gusa turaza kuganira neza. Tugwaye ikaze kuri Power TV show. You get it bro. Witwa ngo iki? The Jinx Maxana. Maxana Wamufashion. Ubundi ibintu bya fashion wabitangiye rya reka aba ari byo duhera. Cha nani imyaka myinshi kiyemo tu. Ni nayo ejo bundi hano tu niyo nabitangiye. Wabitangiye ugeze hano mwambi? Nabitangiye ngeze hano mwambi. Mwambi wahageze ryari? Maze imyaka itatu mwambi. Ibintu bya fashion se ubona bihagaze gute mu nkambi ya gihe? Ibintu bya fashion? Shabara bikunda cyane ugisanga abantu bose ajya bita fashion ukumva barabikunda uvuga ngo ko na ubushobozi dufite urukumva nyama tuvuga ngo biyagaze fo ariko barabikunda kuko umuntu yambaye neza bamwita fashion yameze ute bamwita fashion uvuze gutyo wenda ontera kwibaza ibintu nanjye ari giye ntambutse wenda niyambariye bisanzwe nkumva bari kumpamagara ngo fashion ubundi kugira witwe fashion kugira ngo mu fashion no kuba umeze gute fashion n'abantu bajya bamamaza nabantu bamamaza imyenda abona bari urukumva niho wa fashion none kyanuza twayiza twayizanya hano mu nkambi ndi kumwe n'abapitsi banje batatu niyo twayitekereje cya gitekerezo cyo kubwira ko tufungure fashion camp urukumva tubifungiye none hano mu nkambi ndundi mu designer cyane nkunda bya designer kurusha fashion urukumva nako natangiye ndi gukora designer ngabe msinga urukumva I designer n'imyenda ngabambika urukumva ari nasho yabaye hano muri gare ntabambitse binabiyero urukumva niyo hano yazina yavuye fashion mu nkambi urukumva niyo twayikora mbese fashion ni umuntu wamamaza cyane no subwo abavuga ko fashion ku umuntu wambaye neza aba ari umufashion ubwo baba bibeshye aba yana kwa baba bibeshye nyine abafite akantu ari kutwereka urukumva mbese bafite ibintu atandukanye n'abandi bantu nka loving scenario uri kumureba nubwo atari kugaragara kuri kamera nawe ya fashion inza ya fashion inza gadanja ubwo umuntu wese wambaye abari umufashion nyine nuko nyine ano munkambi niko babifata uri kumva ariko fashion bya nyabyo nyina nabagiye Rwanda uri kumva subaze bagiye Rwanda numujama wifata akajya mu ruganda bakamwereza umwenda uri kumva bakamubwira amamaze no mwenda nabano bamamaza amadior mapuma naho urabyumva to niwe umuntu watangije ibintu bya fashion ari umwambi ninjye wabitangije tu kugira ngo ubitekereze ngo bitangize byahereye kuki twari turi mbese nari ndi umubyinyi imbere ko bya bintu bitangire nari ndi umubyinyi twagiye mu marushanwa ingarama mu yindi nkambi mu burasirazuba ingarama twagiye mu kubyina urikumva twarabyinye twakoze ishosho irangiye nyinyuma byaje nuza nakwamiye mu nkambi kwamera kuri mu nkambi niyo bakoze nyine amahugurwa y'imana zitandukanye ndasanga mu nkambi yabo abantu bose barabyina nitamvuga ngo reka nje modaringo urikumva kuko abantu ababebe bambwiraga ngo ngenda neza nzi ku modaringo urikumva ndavuga nje reka modaringo mbese nkuri version yanjye to camp urikumva niho hano bya bintu byatangiriye urikumva nita modaringo urikumva nyine bakagenda bari kuhitamo none abantu wahisemo abasizi bakahitamo abasizi n'abantu bavuga imivugo bakitamo ababyinyi abantu bajya bashushanya urikumva bakitamo nanje banyisemo uri kumva nino wahisemo abantu benshi batandukanye uri kumva nino kunyitamo uri kumva tujya dufite amarushanwa hano ku rumuri mu mugi byumba y'inkambi zitandukanye none ino nkambi yari ihari ingambi y'ingarama uri kumva n'izindi nkambi tu uri kumva njye naje nyine ndi ku perezida fashion uri kumva ndi ku perezida modo
mode yonyine na gari fashion mode yonyine urukumva nyine tugiye kujya mu yamarushanwa niyo umuyobozi wa plan y'ingarama nyambwe wa mwana we bazakora na bintu bya fashion ko kumodelinga urabishewe bazakora ibintu bya fashion urukumva bise ari anyeke yagitekerezo cyavuye akatangira kunyereka design akuno babikora urukumva kuri video gusa video no za YouTube akabinyereka kuno babikora niko bya bintu kuno byatangiye nyane ngatangira kubyiga kuri akuriya kuriya navingara amaze gufungura group ya fashion urukumva kuko nago nago tuje tuyingarama ndamugaye kansubira mu rugo sinaguma hano na gari wacu ndasubira nano nanga forming the group biragorana cyane yutangije ikintu ahantu runaka sinzi nimba kubyumva mu nkambi ya gihembe barahise babyumva ukizana icyo gitekerezo mu nkambi ya gihembe arabapetinini nabo babikundaga cyane tubabikoraga skuru urukumva babikoraga skuru urukumva nayo baganije ngababwira se bajama wanje bino bino twabikora guca urikumva mbese nabapeti nawe ni kwanza bano bapeti baraberwa urikumva barambara bakaberwa urikumva kandi kindi kumufungo baba bayifite urikumva ndavuga abantu bapeti umuntu wo kubinjiza mu ino game banamfasha cyane kuko nago nabikora nje nyine to itembi baganiza bakambwira mani cyangwa gitekerezo ni fresh to tujya kubiganiza mu demare bisi mu yobozi wa plan urikumva bita dushigikira tufite n'amafoto twabadufotoye turi ku fashion ngari ya muri gari niyo zina yanu yavuye none byanya byo imbere ku inkambi yose niyo bwa mbere twambaye fashion african bise niyo traditional fashion urikumva kuko fashion igira ama etape itandukana traditional fashion ni tujya tuvuga mbese niyo fashion yanu yacu african african ukureba bino bino style timba ya force vazachi iyo na american fashion urikumva african fashion ni bino bintu byo kwambara ibitenge bise umuco wacu hano muri Afrika biterwa n'igihugu none urikureba mu Rwanda uri kumva umuco mu Rwanda mu myenda ni kwambara ya bitangiki no za imishanana ko babebe nyandi kuvuga ko imishanana uri kumva muri Congo bakunda no muri Tanzania bakunda ibitenge uri kumva muri Nigeria bambara amabaze uri kumva muri Nigeria mbese biterwa n'igihugu no muri America nabyo usanga abafaransa bafunga kravate geze muno aba abongereza afite kuno bayigeza urikumva bitewe no muco wabo urikumva n'ino musambe tujye kubikora tuti twakoze fashion african urikumva twakoze fashion african ariko n'indi mupeti n'abapeti babiri guca bakoze fashion american n'indi bagakora crazy urikumva kuko ziri mu etape itandukanye cyane bagakora crazy ya fashion american african urikumva tukabereka ibintu bitandukanye tu nako covid yaje nyine katugwiramo covid yaje ubundi mwakoze imbere ya covid mukora ibyo yerekana twabikoze imbere ya covid muri mumaze kuba itsinda ry'abantu bangahe turi abantu 15 gutyo ako mu minsi yashize muri covid n'ubundi hari ifoto yawe ya trendinze n'undi musore hariya mwabitekereje gute kwambara kuri babe ntabwo mwe mwambaye ya foto ukuntu byagenze nyine arukuntu tuba turi hano urikumva turi kuganira nini ibintu guca n'abajama batu mbese nagusha kuntu turi hano nawe n'umuntu kudufata amashusho n'abajama banje hari hano urikumva reka turi kuganira nini ku kintu urikumva tuvuga reka tugerageze ikintu turebe urikumva nuko ya pice twayifashe urikumva kwifata kuriya ntabwo twavuze ngo tuyesura hanze urikumva turi postinga urikumva twaze gushiduka gusa tugasanga foto wayigejeje hanze urikumva tavuga ya foto na gari shop badukoreye urikumva ni foto yacu twakoze ubumara urikumva ariko nimba ari sinze tombese ura musore bundi mwe muri kumwe yitwa ngo iki uwo muhongo wazamfasha kamutumira kayumubaza mbira amazina ye nyine nzamushaka uwo muhongo bamwita tiji tiji okay ubundi se ari amafoto nawo wabyita fashion ya mafoto ari ayo mafoto n'ubundi ari afoto mwe tubire byanya byo fresh urikumva yamafoto afite ishusho iri kutwereka tu urikumva ifite ishusho iri kutwereka yamafoto kuko umuntu wayarebye yamafoto urikumva afite ishusho yayivanyemo avuga ngo bano bana cyane cyane seri commentary cyane cyane bano bana barasaze urikumva afite mbese umuntu wese uyireba nuko ni meze ahita ibwira ikintu yibwira urikumva kandi ibintu byacu nayo yaba byacu bya fashion cyane cyane kuri njye urikumva mbese ari utuntu itani nanje na urikumva ari kanukora mu buzima urikumva gakatwereka ishusho urikumva yamafoto
y'amafoto pe n'amafoto mu buzima twakoze ibintu tuhubutse cyane birenze bro urikumva niyo twayifotoje ya foto abashuti banje bateye commentaire ariko mbwiye bro nabirenze biki n'ibiki urikumva abo bandi bakambira guca na guca na guca urikumva ariko sire njewe urikumva n'ahantu ndi nahagoze bumara byageze nyuma nawe ubona ko ibintu wakoze bitari bumara ni bumara cyane ahubwo njya mvuga nabuno urikumva nabuno mbonye umuntu wasubiza igihe inyuma urikumva bya bintu nashaka ko nabyana ubundi iriya foto yagiye hanze gute nawe kubwiye urikumva mbese turi guca mbese ko turi hano abantu bose turi hano turi kugaragara turi abantu babiri gusa urikumva ariko hano hariyo uti ariyo abantu benshi turi umuntu uri gufata amafoto ariyo amandiga zanje turi kumwe urikumva naho abantu bawe nabo barahari tu twese turi anaziranye urikumva naguca ko twa turi kuganira kino urikumva tukaganira ko kino kino urikumva tavuga reka tubigerageze n'ubundi urikumva muri twebwe nta n'umuntu uzabisora hanze urikumva tatukubifataga kuri urikumva hejo ejo bundi ndanumva umuntu ateje kumbwira se bro bino bintu byawe bimeze gute urikumva nuko ya staff wifashe muri iyi minsi none fashion bihagaze gute ko covid yatejemo sha muri ino minsi kuno nabivuga urikumva antukunda gukora cyane bya bintu byacu ni mu masho urikumva ndise hano abaye amakonkuru ku natwe ni hano tujya tuprofita tukagira kwiyerekana urikumva ubuno bya bintu byose barabifunze nta muntu emere gukora boom na niki urikumva abanyeshuri nabo nabo bwabo bawangiye gukora boom kandi bari mu kigo urikumva kumva tumeze n'abantu bahagaritseho gato ariko kubikurepeta turabikora urikumva turarepeta tukadesigninga tukige tuno dusha urikumva ariko ko nago dufite hano kubisorera urikumva ugisanga nyine twabyize kuri urikumva tugafata na yamye data twakoze tukayafotora kuri tukayapostinga mu machano yacu Instagram bafite amafibu bakayapostinga urikumva mbese kuri niko biba bimeze ariko bono tumeze n'abantu basinziriyeho gato ya konto igihe mwari mwabikoreye se hari amafaranga mwari mwinjije base eh twakoze cyane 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 kandi abana nadakundaga cyane bya bintu bya fashion tukibitangira urikumva bya bintu bya fashion tukibitangira tukibitangirira hano mu nkambi tukiperforminga rimwe twabonye n'ama stage enye zose anatandukanye urikumva twabonye stage ndabizi show wari uri mu parinari show yabayo yabano bajama basariji ba dubingo ba elmago bande urikumva twabonye ne stage yo muri karere bari kuvuga nyine igicumbi ari abapetinine nabo bibesha abo bakora no bufashion urikumva bavuze rero nimba camp ari fashion ni nyaya akaba fashion n'abahanzi nyine bashaka gutegura boom baza zine tubarebe natwe ibyo dukora to urikumva ariko tadi man bya bintu yari fresh bya danje to na gari nabo natusige twirirwa mu mazo kubera kubura byo gukora wavuze ko umuntu uri umwe mu bahimba design imyenda hano camp ariko yuri gutekereza design ni kiguhereza inspiration yandi gutekereza design ni kiguhereza inspiration kugira ngo ubone design y'umwenda design cyane cyane gukora design y'ikintu urikumva ari kuno umuntu yaza urikumva akakubwira bro dudeshere ikintu kimeze gurutse urikumva ukazasanga none uriya muntu ibintu ashaka ko mudodeshere icyambere bimeze nawe bitamubera urikumva none no mu designer urikumva umuntu wa mbere uko gutera morale na muntu uri kureba mbese ubye ku designingira ikintu akavuga ngo no muntu kino kintu kigomba kumubera urikumva ariko no cyane cyane je ibintu nkunda ku designinga nkunda ku designinga cyane cyane utuntu tudeshe mbese kuri American utuntu tudeshere ku myenda udutepe ababibi bakunda kwambara no kempo mbese na matisheti wafashe no matisheti ya sangrife bakagenda bari kwikatama umeze n'utugozi kuno ya design ni njye wayifungiye kempo ni designer yanjye njye wayitangije no musita wacu bitayime mu rukumva niyo twayambitse bwa mbere muri gage gufashion nga bisanzwe ariko byagezwe aba bebe bakabikunda bona basigaye banabyambara urikumva ari no kuno bese na jumper to urikumva ari kuno umuntu afata na jumper urikumva akavuga no staff yanjye bro yashaje guca na guca urikumva shaka ko yindurire mu kindi kintu urikumva nawe kamureba akavuga ngo n'umuntu namuhindurira amakano kano kakamubere mbese icyambere icyambere na mbere biterwa n'umuntu to urikumva n'umuntu utere ubyo kumotiva cyane ari umuntu ubona ni nokavuga se no muntu namukorera iki urikumva nta forme yifitiye nta niki ndamukorera ibintu bimeze uti urikumva kandi kugira ngo ukorere umuntu bitagaragara fresh ne bakavuga bivuga ngo no muntu nabinkoreye nako byagenze fresh no kuvuga ko
akora design bitewe n'umuntu giye kuyikora eh nabitewe n'ikintu cyashaka cyane n'umwenda yanzani ari na ari umuntu wakuzanya rumbiye urikumva akubwiye ngo intorumbiye yanje urikumva nishaka mona shati urikumva ukitangira no kwibaza intorumbiye byo nyine kutangira kwidoda urikumva mbese akamenya n'umuntu ukugora kandi uri gukora iki uri gutangira urikumva dabari fresh nyine agakuzanira akantu keza ukubona ukareba kano kantu kavamo kano ga staff fresh urikumva naye arumbiye no yavamo staff fresh ariko ntanje ndi gutangira nabikoresho birenze mfite urikumva imbere ko nkoreza umuntu designer ngange nagatsira udukoresho urikumva gutangira kunzanira ikintu nakira gikomeye kambwa ngo ngukoreye mu kino kintu abikomeye bya danger to batubwiye ko igihe mbese imbere yuko winjira muri ibi bintu bya fashion wabanje kuba umubyinnyi Seki cyatumye ubireka bya bintu manari ibintu ubono ukavuga ngo nubumara wallahi uzimamvu ugushatse kwita iki wano bingsone babyina sha abantu babyina bose batekiwe iki bakabire bose bihanga no se bro byibaza ubyina hano mu nkambi ubyina ukajya muri plan bagagohemba indazi no boroso n'agafanta Igihe mu fashioninga twe twakoze stage imwe mu nkambi tutatubona ibindi biraka mu karere n'andi hose urikumva bakabaga twereza amafaranga hano mu nkambi ho babahembye iki hano mu nkambi kintu batwemeye batubwiye ngo tubereke ko ubushobozi dufite nituba tubereke ubushobozi dufite bazadukoresha amahugurwa kuko mu bandi bose dukorana ninje gusaba wakoze ho amahugurwa ariko ntabwo nakoze amahugurwa afatika bya danger atso bamaye certificat ntayakoze mu bya bindi nakubwiye tuge mu show munoza Muyanuze hano munoza kurumuri urikumva hano kurumuri twaratsinze bakatubyana na kejeri kujya kudukoresha auto nyabana twakubiswe nababyinnyi bashobora kubyina nubwo babahemba bwo boroso n'amakorogate ako bakabona abandi bakababona kugira ngo babatumire ahandi none se tuvugishije kuri igihe bagohembye cotex bikiniki urikumva mane ngo muri abo babyinnyi bakabire n'abandi bose harya ngo ni bande baba jama sinshaka gusubira mu zina ryanjye nabwe babakoze ngo hari igihe ngo bagiye kubahemba bakabereza amakotex ari abaja wapi mujama nago bamwereza cotex aba bebe babyina nawo cyakoze baba bebe niwe bafata ikintu kirenze Nasa kumva mujama wahahe fanta n'indazi bebe bakamukoma ko cotex kanamwongera ya fanta urikumva nyaba bebe baba bafashe ibintu birenze urikumva rero pull up man sense to ako hari nibindi bintu ukora wenda bitari ibyo byo kubyina kuko byo wabivuyemo bitari n'ibya fashion ibintu bijyanye no na arts byo gushushanya byo gushushanya nawe ndabikora aho gato ari akabari nabonye mu bice bya hano hepfo gutyo wa shushanyije muri make umuntu ashaka kunywa inzoga atuje hano heza cyane yegera akabari bita Joe Biden bar nabonye hariho na ni hano heza cyane mbese cyane mu nkambi nandi kabari dufite ifatika nere nonse byibaze nkambi mu designer jinx koko yimanukiye urikumva agashushanya aka instagram ibiki n'ibiki aka designing mbese muri make kuko designer ni ibintu byinshi urikumva no kuza ukareba kuno wapanga umugozi wawe ibiki n'ibiki urikumva mbese ubumeze n'umuntu design no kuza kuburi ukashasha byonene ubumeze n'umuntu design nzo akantu to ibyo bintu byo gushushanya warabyize bya bintu byo gushushanya nago nabyize no umuntu guca nyine kuno yasanga wifite imana tuvuga nyine reka ntwekere to erimago uramunsi Elmago ni bro wanje. Elmago ubushize ari ikiganiro yakoze avuga ko afitanye isano ya hafi n'umuhanzi wo muri Kenya witwa Calligraph Jones. Reka ngaruke noneho mbikubaze ni graph rere wawe. Calligraph mufitanye he sano? Sano ya mbere dufitanye kuko twese turi abanyafrika. Niyo sano ya mbere dufitanye na Johnson Calligraph. Niyo sano mufitanye. Wapi niyo sano ya mbere ko dufitanye na John? Urikumva? Ya kabiri ya kabiri wamugane ni umuntu uri kuvuga ngo ni private urikumva ariko wasanga Elmago wacu niwe yize cyane kundusha kuko nje ibintu by'isano se nyambikonda cyane ariko shanje sense bya nta chance interview narayobonye ndavuga se sano na John ariko nanjye nkamubwira nyamba afitanye isano na Johnson Calligraphy mbese nanjye mba ari mu muntu ufitanye isano na Johnson Calligraphy sano ya mbere dufitanye ndayizi turi abanyafurika urikumva niyo sano ya mbere wenda wasanga niyo ari kuvugana noneho dusoza gira ikintu usaba abantu badukurikiye sha ikintu cya mbere nabasaba harya bya bintu babitanguye iki
ka kandi mu bya bajya bakanda guca kuri video aho bakande kare akantu bahita subscribe mbabari dabo mande mu Faransa cyane niki na Rwanda urikumva ko ndi kubivuga no mu Gifaransa ntakibazo mbabari mbabari ntago tuvano kamera utari wavuga subscribe ingo si babwire bakore iki bakore subscribe subscribe mana no magambo ze kuyakata mane nta kibazo bivuge ndayakata uri kumva mane byananiye mwana si wabyumvise mane ze kuyakata none dusoza umuntu ashatse kukubona yakubona gute yansanga ku channel ya Instagram cyane cyane yo nkoresha amazina witwa ni Maxana Ojito kuri ubu nk'umustar ufite abafollowers bangahe sha ni channel yanje ya mbere wa iPhones uri kumva ni yakabiri mfite kandi imaze n'ibyumweru bitatu gucyo uzabirebe na uri kumva ni 71 numwe gucyo aya mukore follows kuri Instagram ye kugira ngo nawe akomeze kugira abafollowers benshi. Yes, ya report TV show kwa subscribe ni hiyo wagirigo kukana subscribe kugira uri mose tuje tukugezaho ibintu bishyashya n'abastari bashyashya. Uyu munsi twari turi kumwe no Wamufashion akaba umubyinnyi n'umu arts Maxana turi kumwe chao chao.